nta mukobwa ujyamera ko yakuyemo inda pe ntabwo tubihakanye ko twasikuyemo nubwo tutasikuyemo mbese uvugisha ukuri wakuyemo inda wowe njye ubwanjye swe nibanga rya muntu ariko Kevin niba ari ibanga rya muntu hari umwana ugira wambwira gute kugeza aho ngaho nta mwana ugira nta n'inda wakuyemo yaratwapishije ngo ntabwo wagiye uswapisha umaze guswapisha nka simu zingahe Marina afite imoko Marina sura urabona ni umukecuru nta mukobwa ukigira imoko bro nta mukobwa ukibaho nta mukobwa ukigira imoko kubera iki ya Kevin ari kuyibona yo yambaye ubusa ariko yambaye imyenda ntabwo ubona Oyo ramara je bamvu na herembi ura no ngo yabatarabyara Oya mbaba reka nkubaze tugatera gutya Jereka ni bari se mbabazi mbabazi ari ku mwana wakemera ko Kevin atakoze swap Ha mwana numwagira Ni padiri Nta nimo kagira Ni cha padiri Ntabwo byabura rata Oya turi gutera stories z'abagama Kevin na ukubwiye ngo uvuge inshuro wa swapishije ariko emera ko wabikoze inshuro yakuye mini vuga ngo asigaye bayita swap nge tugiye hari akiyobora mara ku mabere nakubwira ngo akuye mebyiri cyangwa oya si no kuvuga ku mabere uri inzu na reba uko ari mu mupira byonyine jewe impamvu nabivuze impamvu twareka urahita ubibona Oya nje nababwira ari abantu benshi se nimoko zikareba hasi umva jewe impamvu naboranye navuga ati nana betting yarahetse nagize gutya ndaterura wewe wanatera natereye gutya kajya muri mo kigali wowe none yewe Oyo waranabyemera afite umu Nabure yarakambaye Bato bakita ngo iki Kakano nagashumi numweko Ubundi njye nayinzi ko bira bintu rero babyeyi Ubundi imbere abantu bajya kajya mu bukwe Uretse gato Marina wowe kutashyizemo ako kantu ko mbona ufite inde Njye uzi ndafite ni yabyeri cyane ya mafaranga Nana ngo haryo arango ko zirimo ese twaba turi kurya Ese ubu ndahera mbakira Kamera hanga meze bite papa Fresh umusaza Witwa ndese Amazina banyita Claude Claude Ukora iki Uri muco bagane Eh birashoboka Ujye uzamureba ikoreje nibwo sabundi turajya Ariko nubwo ndi mucuma rero nagira ngo umukobwa atumubwira ukuntu azajya akunda abantu Oya reka nawe mwanze bwaki Nawe turakwakiriye wowe mukobwa witwa nde Wanita Kevin Kevin Shaka kongerejwe kuri hagati waba umeze nk'uri uzi kumeze nka Yesu Fure manzu muhijya manza rye ngahongereje witwa nde bayita Kevin Kevin twagiye no ku ruhande rwa rundi urakoresha mikoro yiwe yawe ufite uyu mutungo cyangwa ugiye muhereze hano nitwa Tishime Fred wataye ubumanzi ryari ko nibufite ko nibufite uri imanzi cyane rwose ndi uri imanzi ubwo nanjye ndi isuku none urabite Ngiye mu mitsingi ntabwo mu gapeti. Ntabwo mu gapeti. Wowe unywa iki? Amusteri. Amusteri. Wowe unywa iki? Ngiye nywa soda. Soda. Rero natakubeshye. Urumva? Mfite maya akaraundi gato y'akagace. Niba hari ukuntu urakomaho tukagumya. Eh nta kibazo. Urakoma. Ubwo niba kuzanira. Twese tuzanira. Wowe ntabwo uhari wowe uragiye inkoko. Nise umushumba w'inkoko ni gutamu. Eh waragiye. Uzajya urya amagi yazo. Muri mateye kubonyamo umuserivisi. None se abagabo nk'aba ngaba bose muhuza gute? Umuhe mikoro. Yewe. Eh. Ese ko witonze cyane. Abahungu bajya baba inshuti zanjye. Eh? Wabaye kunate ateye umujinya. Kandi sha yari wenyine, yari wenyine ari kugerageza, ari kugerageza kugarura abasore. Abasore. Abariseri. Abariseri. Ariko background twagera inyuma twajyaga twumva avuga ngo akunda abakobwa ngo bageze bari. Marite. Anywa inzoga? Naga anywa inzoga? Nisi yanywa inzoga gute ngo ari ngo ni iki? Yanywa inzoga se ngira iki? Ngo ni imanzi. Nisi umuntu udacyuka ubunda ngo fanta. Oya. Uyeza ne.
Woye ubumwihoreye. Hosho yizane. Marite igura ngahe? Igihumbi. Ugura yishyirira aya. None saba bose si igihumbi. General. Igihumbi se? Eh. Aya amafaranga nayo nayabona. Nyine agapeti igihumbi ya Mr. Igihumbi igihumbi. Guruka ariko. Igihumbi bingahe bitanu? Bitatu byonyine. Bitatu? Eh. Ndabitanga. Oya bavuretse, bavuretse. Tubatuga, tubatuganira. Baya buretse. Uziko numva agapeti mitsenge kuri 500. Arare. Niko, none se ukunda abakobwa bageze kubera iki? Bamana inyuma nini, kuki ukunda abakobwa bagenzi bawe? Ese ko wagize se? Oya, sorry, nago wanyufisha nabi. Nawe njewe abakobwa afite amabuno manini. Nyine ni baromodo wanjye. Ndabakunda cyane. Ndabakunda ngaba yababonye arashye. Yabonye ngarashyuka. Namubaje tese. Namubaje tese frey. Ni yabi si yabivuze. Warwarira. Namubajije njewe. Tese yishyukwe urumva wa mumaze iki? Arambwiye ati njewe. Oya na ibi ngibi ari ikinyoma pe. Ati njewe. Yambwiye namubaje tese yibabonye urashyuka. Aravuga ati njye mbabonye numva cyuko. Ndati se ubabonye. Bakumara iki? Tuhama nk'imboro nk'abaronde. Ibaze ibaze n'umusigaye ubona nk'igisore nk'iki ugahita nawe nyumvi ntabwo wamutreta nka gu si yagwa gutakunda akunda abakobwa akunda abakobwa ibaze ibi bintu byo kumva biryoshye like nka yolo the queen yolo ni lo modo wanjye ubu wumva wa musambanye oya cyano mu nzozi uramusambanye oya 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 ubu tayari ni impunga bikoze avuga ati nguyu rero aha tuvugisha kuri none se ko wumva abakobwa ubareba ukagira ubushyuhe ministeri nge ari igitsina cy'umukobwa ari igitsina hungu n'igitsina kobwa ni kavuze wiyumvamo ikiye gitsina cyangwa se wumva nyine ubushaka ni igitsina hungu igitsina gabo nicyo nivamo ucaka cyane ariko na abakobwa oya ntacyo ushaka yarayakibonye akutuye tuvugije tujye tuvugije kuri nitwarya indimi yarayakibonye n'abapasi akeneye yuno munsi narayanyibonye se ayo makuru yahagazeho neza waruhari cyangwa ni wowe wakemaye arega ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa tube dukeneye amakuru ni ibintu bizwi barakibona ubwo babihagazeho ni ba manager barabimanaginga ego kari mu mwana ngo ni Fred Fred kandi ari imanzi ahubwo Fred ntabwo ari imanzi Fred ahubwo abikora rwihishwa kubera nta mafaranga bafite akitiritira abantu baciriritse kugira ngo tutabimenye abakozi bo mu rugo urabona ayirwa hambi imbwa ku buryo oya guhamba imbwa arayakunda ahubwo aba yanga ibintu bya depense yo gusohoka ko wirirwa hanga gukorera hanga abakozi bo mu rugo muhura gute mumenya na gute nanjye ibyo ni ikibazo nakabajije abo bagabo bari kuvuga yuko nkunda abakozi bo mu rugo murira he na tubajije icyo gihe rero isaha uzira nago atatu turi kumwe ari kigaragara gushaka ikiganiro cyo kubikora gute ikiganiro kandi uzi kudashyira shaka kuvuga ko ndi ikiremba rero ikiremba se utayaruri ndese niwe wabyivugiye cyangwa barabikuvugiye ibyo arimo arambugira nanjye mvuze ko ari byo ashaka kuvuga oya twanabivuga neza niko ufite imyaka 20 ikaba yeguka kanira nk'umwana bakuyeho agakunda hari umuniga urumva yari arimo arongora icyari ikintu kiraho ngaho kidebire cyakuriye iwabo cyakirimo kirongora umukobwa ari bwo mbere kibikoze zigiye kuza kibagihamagaye mama ngo mutabare bone kumva ibintu biri kuza ngo tega bimenekemo ubu Fredi nawe yumvishe kuri kuza ubu ni Fredi kugira muzaganire ibintu bizima mwajya ku kibazo cy'umukobwa cyo kurongora twe turimo hariya mu nzu n'indoro haza umukobwa nyine w'indaya turatera sitori dutera sitori Fred ubwo ngubwo nyine uwo mukobwa yari amaze kubona rinye Fred ati nanjye mumpamagarire baramumuhamagarije tumuha kuri fone ati muvugane bamuca icumi nk'amafaranga ni menshi ngo gabanya wenda turavuga ati rero icumi uranguramo ni uguramo ibihumbi icumi uranguriye twa pirimusi tubiri Fred ahita barata cumi na bitatu harimo ikibwana cy'ihene Fred maramubwiye ati zevure ntate amafaranga ntabwo ari menshi ku bintu ugiye kwishimisha umukobwa bati sitori z'ukuntu babikora Fred ati
atari ikibazo na amafaranga sigaragaza Fred we abashaka ibyipfushije n'acaka iby'ubuntu nabo ndi kubikora arabikora arabikora ikibazo ni ikofi oya cyonze no fata bikora naga bikora suya yabura yabura umuntu asaba akamuhera ubuntu none se ubuye wamuha njyewe namuha ntago wamuha kuko ukunda amafaranga ntago ukunda abantu njyewe namuha njyewe ntago nikoresha tuvugishe ukuri nyine ntubeshe Fred agusabye ahangaha wamuhereze namuha Fred Fred musabe ako ariko ariko ako umva kubera ko ari imanzi ntago njya ngo nana n'imanzi none si imanzi ubundi kugira ngo umuntu amenye ikintu agomba kukiga na ubwo bise Ije jya wigira ine ariko ubabaze unabegere nanjye ako kantu ni sawa rwose warangiye ufasha kugakora yabimenye ate ko ndi imana ariko mutuma nawe ngiye ngo ubwirwa niki ku muntu ari imana Fred we no mitwarire biragaragara Fred ni imanzi yarabije tureke Fred ubundi umuntu akubwiye ukuri kwe uko niko kuri kwe ni imanzi se eko yarabikubwiye se yarabimbwiye wabwiwe niki kakubwije ukuri Ubisubwe ni umuntu akubwiye ikintu none uyu kimuturutseho urumva byanga byakunda nibyo Ese no muniga ni imanzi kugira ngo uri isuki cyangwa nkuri isuki mubwiye ngo niyo wawuri Ubundi se wawuri isuki Oya nge nago ndi isuki Ubwo niba mbikubwiye fatuko kuri kwaje Aryo pimira ya masuki Nage Nebera nibimoki Nage bipimo bya gasongo Nage bipimo bya korode byemewe Nage bipimo byo byemewe Fred yigeze gusaba yigeze guha ngaramupfobye Oya ariko yarabikoze ubwo yarafite ahubwo ngo ushora gusanga umukobwa yapfubye Fred yakoze ashoboye n'ese ugiye kujya ni we ushobora kujya kuvunagurika yakoze ibyo ashoboye Nibwo mwaheremo bona se kari isugi kari imanzi yari imanzi rwose Oya yakoze ashoboye n'ese undi mukobwa umukobwa wamushobora kuti n'ese ugo umuntu nwafa ibaze nk'urugero nk'urugero nkawe nk'urugero nkawe nimba ufata abasore batatu kandi bose akantu kabipevera urumva Fred ari we wafata uwo mwanzuro wo gufata akipevera umuntu uyu se abagabo batatu arabipevera n'ese nimba afite umwe babiri batatu hera kuri Fred no kuri bari abandi nanyu nkiremo ahubwo we no numva Fred no ukiga urumva sa na urakaza Ufite imyaka 20 Ufite imyaka 20 Ya Baje gukundana n'abantu batatu Abantu bose se mwakundanye niko mujyamana Wamenye are kuvuga ngo kuva wamenya gukundana cyangwa se watangira gukundana no kumenya ko habaho igitsina gabo umaje gukundana n'abantu bangahe umaje ngo guhura n'abagabo bangahe mu bijyanye guhura se mu buhe guhura se mu buhe buri kuryamana gusambana okay ahubwo gukurikira umaje gucumitana n'abantu bangahe naje nekereza ko turabantu nakora imibare Nabwira ati nta mukobwa ukiri ureba nk'ubu ngubu wambwira ngo ujya gukoroka buri mugo aho nashyize limiti mwana njye nacyari umukobwa nyine ariko byabayeho nicyo kigaragaza se kuri umukobwa nuko afite igipipi nta n'ugutya nyine isi Umaje gucumitana n'abana ni ibanga ryanjye barenga barenga 120 mu cyumweru itubara ubundi oya nabare mu cyumweru ese ngo zirenze ku muntu apfa mari urabizi mu cyumweru ni imbari batatu urabizi neza ko yumuntu kuba ni umwaka bari batatu mu cyumweru kandi bararenga bararenga ko nabyumvishe inyuma bararenga kwa barenga kuko harimo n'abagorarye Niwe ngo nabagora twaraho. Niyo mago. Baze umuntu ubona umukobwa none akagira gute. Kimaze gitizize. Oya yende yababeshya bitewe n'ikintu abashaka amafaranga. Sha ni gi umuntu wira. Utabeshye. Ni cyumwe kigashira. Utabeshye? Nabeshye. Eh, uheruka kubeshya ryari? Ne. Ese tuvugisha ukuri. Wenda nk'iyo uri kuryamana n'umuntu.
urumva ukuze ufite nk'imyaka nka 40 kuzamura ufite wubatse urugo mubikora nawe meze gushyira muri iyo myaka namwe kumeze umuntu uri gusinzira oya niko ndeba ari umuntu wawe ne story ngo uyu mukobwa ngari kubikora yabyemewe byanyabyo birimo neza ngabarere imburukuntu Njyo nakubwiye ngo uyu mwana rero uyu mwana ateye neza pe afite n'akarimi karyoshya abanyama nyine tu ariko nono agabanye kugira iki kuryoshya ryoshya abantu muri make hari ukundi tumaze kumanzura ndaso yabera ngo aguze hitu kubita kadana akantu hano gato ya gaciri oya yenda na Fred yahita gufasha nawe nahita nkunganira ako Fred tumutinyure kuko avuze ko azatinyurwa nabandi ari imanzi kuza ukambwira ngo Fred ari he azashaka ubushakire tinyurwe nabandi nyine kuza ukambwira ngo Fred ari he ubushakire ariko mana umva nkubaza kari ukuntu aba type bajya bavuga ngo bakobwa babyibushye ngo ntago bari sawa cyane ngo bananutse nibo sawa wowe ibyo bintu baba bavuga wabyende wabarangira iki oya ko ari umuhungu ufite ikibazo ahubwo baza Fred cyangwa uyu ngo kuko niwe wabafite ibibazo nyine kuri ibyo ari umuntu usogeza ukubwira ngo nubyibuha ngiye tuzata dushwa iyi hari abantu badakunda size z'abantu babyibushye hari n'abandi bakunda size z'abantu bananutse ese nyine wowe uba wumva bisa nk'ibiterwa yenda nkawe ukunda abakobwa nyine wowe ariko ukunda abanini kuki ukunda abakobwa banini abatuta abakunda yenda nk'umuntu wazanye ikibuno inyuma Oya araringaniye umwana se he rata turebe umwana wakiza afite inyuma heza hey ntabwo rata furi urumva nyine urabona size ze ziraringaniye sibyo nta kibazo ni mwiza pe urumva ariko noneho nyine nawe nk'umuntu nyine wahitiramo umuntu nyine avuga ngo jibe ari riyo urumva rase ndimo ko barazifiri Steven Steven yakumubagira ntabwo kire kuyu ngo Steven se no way uyu muniga nani Steven ntago ari yitire ufure yo uno muniga nani miyaga uravuze ngazakora kwibere nyirabuye urumva dama no kubahuka ajya ngo numusaza asaratinya nyine oya je navuze ngo ubundi umuntu ushobora no kuganira nyine nyine urabona nko gukora igihe twa twiganira nyine si tori urumva urumva rata mari hari ukuntu uri gutera story umuntu karuka yagufashe gutya nibyo navugaga rero ati buriya nje nakozeho hano numva namukiriho urumva kandi noneho icyitonderwa uyu nguyu yavuga ko atarabyara sibyo kandi ayahise arimo kubona hano yambaye supima urumva rata noneho fure urumva nge mpamvu narati buriya na mami akajya cyagaragara kandi afite abana barenze babiri oya ntago ari uko mpimba urumva marina ntago iri kuri marina nta mukobwa ukibaho nisubu nimba uyu nguyu afite imyaka 20 yewe nawe byaburiyeho gacwa urabona hari ukuntu natwe mvarata fure mvarata rata we niyo mpamvu utagikundana cyane kuko ufite imyaka hano tereta sibyo nyine ubona ko kiri fureshi ukaba yenda wagira gutya ukajya nyine kugira ngo abyumve neza ukajya ugira gutya kamera mpa uretse gato bari kumva bucufu ntibarize Kevin yange n'undi kwibanda ngo ku gice cy'umukobwa wifuza ukunda icyo gice cyiwe ubwo ngubwo none urubanza marina ararufatira umwanzuro barakapita ibyafite imizi bavuze iki igice cy'umukobwa gunda ni ikibuno cye nyine inyuma inyuma he ngakunda inyuma oya we nagira we nakana kune se cyuko no munda no munda se cyubona cyane no munda ze nyine size nzi urabona ndabona umeze neza we ni hanini ubaze bro uyu mukobwa afite munda zero bifasha icyabagabo nange nago mbize cyo ndi hanwa ha ehe ni butaka twaganiye na Kevin Kevin nje yarambiye ajya ni Kevin nawe ati na katumwe tugana tese ku cyabantu basigaye bambara twatuntu tw'udusaro nyine hano gucya ku mpande ahangaje turi atuntu dutuma umuntu atera neza atera gute harya rambwiye ngo iki nyibutse agashanga agashanga twibutsa ne nabyibagiye na mashanga abakobwa barayambara munda kugira ngo bagere munda zera
kandi biba bitanabegereye nanjye namubajije nabati se karakano ko umuntu ajya muri gym kugira kure budomo caranye niko mvyumva karakano ukatagira kwanya twaje ikibazo wowe ikibazo ko ni murage simbuka no murasimbuka ibihari twe dufite ikibazo cy'ukuri wewe sama mikoro ibindi ryanga ndabyimenye wowe je wibariza turi ku kibazo ukuntu bimeze urumva mari marina twe ikibazo dufite njye mu kuba twaganiriye ejo arahamwe ndabate se ko nsigaye mbona abantu bombe twatuburo nyine turatudusara ubundi babona batwita ngo cyo se marina se amugane dusobanuye iki amashanga aba amashanga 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 turatuno ngo dutume umuntu amera neza nyine fresh mu nda zero ngo mu nda zero nabate se ko nzi ko twe tujya muri gym ngo dukore ukuboko kandi kira kintu kikaba ari kinini cyane se kara kantu kongera iki hano habora mu nda none yarambwiye ati none hoti nje ahita azamara buryo ati nje nago njyanga nago nkamba kivi wansobanuye ku izina ry'Imana ngo ndacyo bivuga nange mbyumva uko ko nyine kagabanya mu nda nge nako nambara ashaka tubiri oya oya aranyeretse nako nge nako nambara ashaka kamwe kaha na kanga ku maguru ako nzatwambara tubiri nyine arakamba ako ku maguru nge nzi ka eh nawo nuri ya mbobo mbyumva ahubwo kano kaha kugira uzabushyirira hori bwa nge nzatwambara twose ako mu nda nako ku maguru gira sindi ukora siporo oya sinjya ngora siporo gurumetse sobanure iki umukobwa ufite igitsina cyane eh mwana sije ngaburiya ushobora uyu nguyu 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 muvuga uko ateye ari ukuntu ushobora gukora ukumva rakaganza nyine ako ngo korode ngo adafashe kuri kunsutso ngo ntabwo igihaguruka da udakozeho n'akagaza ngo ntiyakegwa iyo yahaguruka nambitseho utuganza gutya numva fresh kiri iyo ho ni sawa kuriya nawe yicaye ukuntu uri kumubona kuriya yicaye nk'umudamu uri urabona nasatima njyewe nimba nshaka abandugira gute uri gukoraho nyine ukumva uyirawe nareye ntabwo uyu mwana none umwana iminwa afite ese ari marina oya ese ari marina nanjye ufite iminwa myiza niyo ubundi umuntu ufite iminwa iminwa ari mu kiganiro kandi umuntu ufite iminwa nk'iyo ufite igitwa ubundi uzajya ubibona uri kudutsisino nyine tu eh ubibona kereka gatsisino nambaye amasokisi nambaye amasokisi turayakura ubwo agatsisino ubireba gute ariko nanjye n'umugabo abahungu bafite intoki nini aha kanyaza ni fureshi kanyaza bikomeye ubwo netiriya ni hata gute mu oya vugisha ukuri kuko ndabize ntabwo ari bwo bwa mbere ubonye umuntu ufite intoki nini si benshi rata umuntu ukuna n'abasore batatu mu cyumweru ubu yabona umuntu ufite intoki ndende ariko ikibazo njye ntabwo mwansubije karya ko gashoboye nangize ngabonye agapipi kanyu yaracitse nangize ngo nagakoka vuze bari baje gusuza abandi ba eh ariko rawe ni kibuno cya marina icyo bita ni icyo ukunda abajya ni abasizira na kari sayizi ni sayizi nziza njye mvugisha ukuri ni sayizi nziza wavuze ko umuntu ufite mu nda zeru ikibuno fresh kiba kiri ntiwasi wabona wabona atari ko ameze marina urabona adatwise marina umwangira y'ikibuno marina urabona adatwise njye ntabwo mwanga reba marina urabona adatwise ngafite inda nini fureyo dubwo ni kavuze nini marina ubwo turumva ni mu nda zeru nyine kereka nimba wenda mu nda zeru mbabazi rero yicaye n'umuntu ushaka gutanga serivisi fureyo urumva ibintu avuze ngo wicaye nk'umuntu ushaka gutanga serivisi byashoboka ariko none uyu mwana we none ayirwe masa nakugabanye mu bake mu cyumweru ku ndi babiri ukora inama none uyu mwana uburyo yizeye urukundo reba mama mana uzi ko afite umwana yabihakanye umwana ufite ufite bangahe nta n'uwo wigeze se ukuyemo bangahe n'umwe nanu n'umwe oya n'umwe nanu n'umwe pe oya se ntabwo byaba ntabwo se abantu barabiha heee marina ntabwo ubashije kuyikura ntabwo wowe marina wasanga yarafashije kuyikuramo ndahano muvugiye ndahano marina ngwino wewe marina ngwino wewe naza bivuge neza maregera hano
Fata kwa mikrofoni. Basi na guaga petari kumivugu kubiri. Fre wakurutu wakato yanga. Tufugishu kurino na hura mngifate ura mngivone. Kevin. Tubeche ngu nanda ya kuye. Kevin, ufiti miya kinga. Ufiti, ehe. Na oya marini ngongo ngo uko biri kose nibagiye kubyemeza arabaye oya muraza kubyumvika murabihuza muze kubyumvika ntago ndyemeza uko twese ntago tujya tubyemera ko twabikoze sibyo ha mukobwa ndyemera ko yakuyemo indape ntago tubihakanye ko twasikuyemo nubwo tutasikuyemo nese uvugisha kuri wakuyemo inda wowe njye ubwanje swe nibanga rya muntu ariko Kevin nibarenga rya muntu hari umwana ugira wambwira gute kugeza aho ngaho nta mwana ugira nta ninda wakuyemo yaraswapishije ngo nago agiye uswapisha umaze guswapisha nka simu zingahe Marina afite imoko Marina sura ubona ura umukecuru nta mukobwa ukigira imoko bro nta mukobwa ukibaho nta mukobwa ukigira imoko kubera iki ya Kevin ari kuyibona yo yambaye ubusa ariko yambaye imyenda nako ubona oyo ramu je bamvu na herembi hura no ngo yabatarabyara oya mbaba reka nkubaze tugatera gutya yereka ni bari se mbabase mbabase kumwana wakemera ko Kevin atakoze swap nta mwana numwe agira ni padiri nta nimo kagira ni cya padiri ntabwo byabura rata oya turi gutera stories z'abagama Kevin na ukubwiye ngo uvuge inshuro wa swapishije ariko emera ko wabikoze inshuro yakuye mini vuga ngo asiri bayita swap nge tugiye hari akiyobora mbona ku mabere nakugira ngo akuyeme ebyiri cyane oya si no kuvuga ku mabere uri inzu nana reba ko ari mu mupira byonyine jewe impamvu no bivuze impamvu twareka urahita ubibona oya njewe nababwira ari abantu benshi se nimoko zikareba hasi umva njewe impamvu naboranye nkavuga ati nana betinga yarahetse nagize gutya ndaterura wowe wanaterura naterura gutya nkajya muri mo kigali wowe none yewe oyo waranabyemera afite umu nabura yarakambaye bahita bakita ngo iki kakano nagashumi numweko ubundi njye nayinzi ko bira bintu rero babyeyi ubundi imbere abantu bajya kajya mu bukwe uretse gato Marina wowe kutashyizemo ako kantu ko mbona ufite indi njyewe uzi ndafite ni yabyeri cyane y'amafaranga oya mafaranga nayo ni bya pirimusa nyine nanjye nabikubwiye mo kimwe ni yabyeri cyangwa Marina uyu nubwo ari guhakana Marina wafite abagabo benshi iyo baje ati pirimusi buriya rero nawe ni mpamvu yo guhakana ega nawe mu bakobwa bose nta utagira abagabo benshi n'uyu arabafite nyine nawe kuyanze kwemera oya ujya wemera Kevin